Isaka. Ah, Vini, Vini, yes, Vini, Vini, yes. Ndashaka kugira ngo Aravuga ngo arashaka kugurira imodoka, arava ngo ujye ugendamo kabisa, none ngo ngakugurire n'ubutaka ngo ujye uhingamo. Gusa ibyo byaba bivuye hewe, ayo mahirwe na Ako undi mwana wanjye tubu. Muze namwe. Natwe abana dukunda zirimo comedy. Ntabwo ushaka umugabo wawe uzabe uzambera imbwa. Ndashaka umugabo w'umuzungu uzaza akazana imodoka hano nkayireba, akajya ngurira agacupa nkasinda, nkamera nkanezerwa. Imodoka aho ngaho nanjye nabara nkumva gahora ngo numva mwana wanjye ntuzambere imbwa, nanjye ntazambere imbwa. Yego. Uzubake Nzabikurikirana. neza kandi uzambere ifura mu mwana wanjye. Yego, nzabikurikirana. Ikindi ntibagiwe ni uko buriya busoresore bugutereta ntabwo nshaka mwana wanjye. Yego papa. Ndashaka yuko bazajya bazana amadolari hano nanjye nkayarya mwana wanjye. Yego, nanjye rero abo basore nibo nzazana hano ku buryo uzahita umera nk'umusore. Yego mwana wanjye. Yego, nicyo. Urana ngiye gusaza nabi, ariko nzasaze naba narakize. Yego. Buriya Yego. niyo nyungu y'umusaza. Reka ye. Shamo hano haruguru hano harimo umwana mwiza shaho. Hano kwa muzehe karashyushye. Eh. Uriya musaza ho kuraho amaboko, kuraho amaboko. Kubera iki? Ese uri umuzungu we ko mbona wagira ngo asa n'abasenegali? Ngo none ngo ugiye kumutereta? Uriya arashaka abazungu. Ariko kiriya cyana ni cyiza rero. Mujye mubyemera. None ngo ugiyeyo? Ahubwo se reka nzaho ngo ngiye ngire gutya, ahubwo ngiye. Arashaka abazungu rero. Umusaza yakabambye ngaho. Meze mute mwana? Sawa nawe. Urumva mwavuga ibintu by'ibyana ngo ni ibiki ngo Mwe ntabwo bibareba, mwe ntabwo bibareba. Kasi nimundangije cyane mwana. Mwakomereza ariko mwatubwiye. Aba bari bari kumubwira ko nawe mbabwiye ko kwa muzehe karashyushye hari icyana cyiza. Umusaza arashaka umuzungu. Ashaka umuzungu. Icyo cyana ni cyiza kandi. Nubone warapfobye ngo uvuge ngo umuzungu. Wagira ngo urebye neza wagira ngo ni umuzungu, ariko wagira ngo bamugenze ku bishyimbo. Hari n'uwindi akazungu mwabibona. Yampaye ingaruza ndekwe turashize. Kugeraho ukavuga Ikinyarwanda. Banza urebe negetse. Urabona yegetsa wagira ngo ni abazungu. Bana hari umuzungu yareba neza. Ameze nk'akazungu kaje. Ahubwo ne. Ariko nyine uriya musaza nyine nawe ni nk'injiji. Wafashe nkakushaka gukiga. Wewe mufasha mweka akantu. Akantu. Wewe tuze kujyana arumva. Noneho ujye usemurira mwana. Je. Kuko harimo abantu bize. Ntabwo bizi. Ni injiji gusa. Ntabwo bizi. Abo turabaha Abo Wewe n'akantu akagura icyo cyana ngishitura mwana. Ndemera nanjye nyiga. Ahubwo se mwana mundanye ko uwo musaza mukarashyikira namagana he hano ruguru gatoya. Hano ruguru. Nana ruguru cyane. Ah. Bukeya se nkakugezayo. Ah nabyo buce nawe nuko usi ndabona ayo muha mbone nayo. Natwe do mwagenda ute mute musa nk'abigobyora gato mata mbona urugo ruteye sima yahomotse. Ahubwo umva mwana musa. Mureka tujyane ubwo inkuru ibyo. Ntari ubwo uzana amakamba. Ujya ngerageza nawe umuntu abaye umuzungu akanya tangire gunyita umuzungu. Umuzungu. Ndumiwe, ndumiwe. Byaba byiza mwana wanjye, wenda ndabona wagira ngo ni wa muzungu nifuzaga. Yampaye ingaruza ndekwe turashize. Mwana wanjye. Rwanya akabura akarogwa mapapa. Arsenal, no. Yeah. Man United. Ariko ndabona amaso atari aya. Man U, Man U. Yes, no, Man U, Man U. Ndumiwe. Nawe mwana wanjye. Oh, yo, yo, Manchester. Manchester, yes. Ni umuzungu. Mukura, mukura, mukura. Umukobwa yawe. Eh, natwe turamwishimiye. Ah, Man U. Ubu ndago ngo yes. Man U, Man U, yes, Man U. Yesu none se urakuntu ngo yakubakira Turabyishimiye natwe. Ngo Manchester, ngo Man U, ngo Ronaldo, ngo Ronaldinho, ngo Fabregas. Eh, Bruce Lee, no. Yesu. Ah, I understand. Yes. Jesus is Lord. Bashyiraho za métallique ukumva ngo noneho ngahita bashyiramo na za robine hano muri ubu. Yego. Ibyo turabyishimiye cyane. Ahubwo umuntu yanamuhamagaye. Ngo Ronaldo, ngo Fabregas, Chelsea, ngo Liverpool, ngo yes. Eh, yo. Man U, Man U, yes. Arimo aravuga, arimo arababwira, urumva ngo umukobwa yamukunze, ngo yamukunze cyane. Yewe, yego, natwe turabyishimiye. Ngo yes, ngo kireka, ngo yes. Eh, Chile FC, yes. No, Man U. Arsenal, yes. Arimo arababwira ngo urumva ngo nta kuntu ngo yabubakira uruganda, urumva, rusohora imyenda nyine, ngo hanyuma ngo ubundi bwo kwikura mu bukene kabisa. Yeyeyeye, turabyishimiye cyane ahubwo. Ngo Rayon Sport Ngo FC, ngo Liverpool, ngo Chelsea. Yeah. This for yes. Yabyemeye, ngo aragira ngo muri uku kwezi ngahita atangira kuba ibitamuzana. Nagire vuba vuba ahubwo, turabyishimiye Ngo cyane. Yes, ngo yes, Chelsea. Kari mu Benzema, yes, bwesaka. Ah, Vini, Vini, yes, Vini. Vini, yes. Aravuga ngo arashaka kugurira imodoka, arava ngo ujye ugenda ngakugure n'ubutaka ngo ujye uhingamo. Ese ibyo byaba bivuye hewe? Ayo mahirwe nayakura hehe? Umukire, ni umukire bya danger. Umukire? Ii, bya danger. Yo, umwana yaba ari nk'uwo nguwo pe. Yes, Mbappe, okay. Ah, yeah, yes. Yes. Mami. Ahubwo papa, uyu niwe muko ni wa mugabo twavugaga twari twarabuze. Nanjye namubonye uyu munsi, bwo ntabwo ari buncike. Ntabwo aducika. Uyu munsi arakujyana. Yo, umwana wanjye, ugende uzubake neza, ahubwo akujyane pe. Ntibayifata. Dore genda hariya nkugaburire ra, namwe njye muzagire mumpe ibyo nabahaye. Tuzabikurikirana. Ngo Ronaldinho, Fabregas, yes, ngo yabyemeye, ngo areka amujyana, yabyemeye. Ah, no, yeah, this is Man U, Arsenal, Manchester, yes. Ngo muzehe ngo araje ngo ashakishe umuntu yazahita amukoma. Aya namujyana, nta kibazo gihari. Ngo niyo Bosco, yes. Yeah. Understand? Yes. Bosco, yes. Yes, noneho ngo arashaka ngo kuzahita agira iki, ngo arashaka kuzagura agakositimu ye, ngo ubundi ngo akagusohokana Dubai. Ubona umukwe yaba ari nk'uwo Ni mama. uyu nguyu rwose. No. Ngo yes, ngo Man U, ngo niyo Bosco, ngo ari Nesaro Chrisis. Ah, Bushido, Bushido. Yes, yabyemeye, umusaza yabyemeye. Yeah, Bitra, yes. Bitra, yes. Nanjye nabyemeye pe. Yampaye inka, uramenye ako kantu ni kabi. Izi mbwa z'abahungu zagiye kugira ngo banabure inyama zo kurya. Uretse. No. Bitra, yes. Ah, so trap, no. Byacuca ahantu ubundi sha, ubundi mufite ubwenge? Hari ikintu mba nibaza, ubu muba muri gutekereza. Sano, yes. Wowe se kandi uteye utuzi. Henuruka ibi bicucu niko mwaba intazi. Ingurube ziri aho zabuze abazibaga, abakiriya babuze inyama, biri aho. Ari abazungu badusuye. Abahe bazungu? Aba bazungu. Abazungu babaha ingurube. Abahe? Aba. Uyu iki? Reka ye genza. Ariko njyewe zanjye nasize nzibaze. Ize wabaze muzishyira hariya, zuriya zirabazi. Burya muri n'ababazi b'ingurube. Ubu ba Njye nari nzi ko ari abazungu. Abazungu Nanjye bahe? ni uko. Yes. Uyu Oh. iki? Akusundi mwana wanjye. Muze namwe muzungu, ahubwo reka Burya ni n'umunyarwanda. reka Iki ni mbabwire. Ikinyarwanda cyapfubye we. Yewe. Ah, oui, yes. Byataye, muratubeshya. Ikinyarwanda kibaga ingurube. Umva wewe, wikomeza kutubeshya. Cyamenya nubwo umubagira. Ahubwo reka mbabwire. Rero n'umubagira urabeshya nawe. Kareke iyo ngegera Oya, turakora. dore ahubwo uyu nguyu niwe uzica. Ubwo reka mbabwire, boss yanambwiye ngo ntihurire muhagera, yabirukanye, nta kandi. Urukura umuntu mwana. Mbega imbwa, mbega imbwa! Nagiye kera nabona we, imbwa z'abazungu zibaga ingurube. Ababa werekana nigendere, jewe ngiye kwihahira. Yewe, najya nabona nangize ngo mbonye abagabo b'abazungu, none n'imbwa zibaga amagurube. Yewe, nakumira. Saza bose arakwirukanye, nakundi turaraburijwe kabisa. Nkorera sub, like, share na comment, maze undemere.